Nkanjye ubwanjye ntabwo nari nzi ko abantu bafite ubumuga dufite uburenganzira bwacu. Seruka. Mbere y'uko ngera muri Seruka, hari ukuntu nitinyaga, nkaba ntaba ndi kumwe n'abandi bantu muri sosiyete, kuko mba mbona ko nta bumuga bafite, nkabona tutahuza. Seruka ni ihuriro ry'abana bafite ubumuga bahuriramo bagaragaza ibibazo byabo, ibitekerezo ndetse n'ibyifuzo. Ubwo Seruka ije, tukinana n'abandi bana, tukisanzura, nta no gutukana, nta no gukubitana. Twiga ko nyine twafasha abana bafite ubumuga, kandi ko niba nyine aje kukugisha inama wayimugira nta kibazo, ikibazo afite ukakimukemurira, twese tugafatanya hamwe nta rwango rurimo. Nahise mbimenya, nza kumenya ubumuga uko butandukanye, bufite amazina atandukanye, ntabyo nari nzi. Noneho ku ishuri, hari ukuntu mbere Seruka itaraza, hari ukuntu amashuri yabaga afite sima mu miryango iri hejuru mo gakeya, ku buryo kwinjiramo byari bitangiye kugorana, ariko nyuma baje gushyiraho sima, baramanura, inzira iba neza. Bitewe n'ubuvugizi twakoze, bituma abarimu baduha amasaha y'ikirenga kugira ngo turangize, tukabona amanota meza mu ma quiz no mu bizamini.